kundur goba birini bo ukunda numwicishimbeho biba bisaba ngumwiteho umufate neza gumemo numukumburu vuguti hobe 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 nahamagara vuguti hobe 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 kugira ukunda biba byiza mu buzima iyo akuri hafi na ukamuba hafi iyo ugize ngo utoya gatotsi aguhamagara kuri fone najya abura umwanya wo kukwitaho amagambo meza niyo wumva gusa hey baby baby hello darling hey baby ubuzima wawumva bukunyuze urukundo rw'ababiri ni bo ukunda numwicisha imbeho biba bisaba ngumwiteho umufate neza gumemo numukumbura uvuguti hobe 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 nahamagara uvuguti hobe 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 mufatanye agatoki ku kandi mwarebana kana ko mujisho kibagirwa ibindi niyatuma uburara niyatuma utokorwa urarira akaguhoza wasita akagusindagiza hey baby baby hello darling hey baby ubuzima wawumva bukunyuze urukundo rw'ababiri ni bo ukunda numwicisha imbeho biba bisaba ngumwiteho umufate neza gumemo numukumbura uvuguti hobe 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 nahamagara uvuguti hobe, hobe.